Si ibyo gusa bavandimwe, ubwo Yesu yari ari kumwe n'abapampe babiri ku musaraba, murabyibuka? Oh, umucunguzi wacu. Nyine n'abandi bantu oya twihute nawe pasiteri buno aba yanahageze. Ariko mwe muzi n'ibi uriya pasiteri wahamagaye, uriya pasiteri wasara yampaye muri mesi ngenda bamwemera cyane. Amwemera umujyanye mu kazi ujya mu cyumba cy'amasaha. Mama, uzi ukuntu uyu mukobwa abeshya, sha arabeshya ahora yica. Ntabwo mbeshya biri Nanjye sinagenda. Uriya pasiteri se yanakwemera. Abantu b'iki gihe nanjye sinabyemera. Yesu ni umwami. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ni umwami. Yesu wazanye amaturo ntazanye nyine. Dutegereje pasiteri nuko tuba turirimba indirimbo ya 68 zo mu gakiza. Ntabwo nkwiye kujya niganyira nibaza uko ejo nzaba merewe, nzajya nibuka yuko ihoraho imenye ibyo byose uko bingana. Umutima w'urukundo kuko igihundisha ibinkwiriye, umunezero n'umubabaro byose abindaniye ndetse buri munsi kandi angenera ubuntu bumwe. Mureke twakire umukuru w'itorero, ndabona dufite n'abashyitsi. Amen. Amen abakristu. Haleluya. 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 Mbere yuko banyita pasiteri Mucyo, mbere yuko dutangira iteraniro reka tubanze twiragize Imana dusenga, mwicishe bugufi dusenga. Mana yacu, mbere yuko dutangira iteraniro turi kuragize kandi Mana utari Imana twari kontorora bizi turamugira ibyaha tubigenire n'izina rya Yesu. Mana rwose uri Imana nziza, Mana rwose dufashe niba ibyaha tubinyinyira uri igenge uri stop my gang God. Mana ndakwemera uri inige yanjye, ndakwemera nawe urabizi ntacyo nakwima. Mana rero dufashe iri teraniro riyobore. Amen. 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 Dufite amagenge twemera ni amatafu. Uyu nguyu bamwita Brian from Zimbabwe. Uyu nguyu rero bamwita Cortez from Congo Miduha. Ugize ngo Amen. Amen. Mama G tugiye kuba amashyi special y'icyubahiro. Niba yadupasi 1 2 3. Sureba. Oji kabi. Amen. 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 Mbere yuko batwigisha ijambo rikuru, reka tubanze tunyinyira korali. Amena. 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 Isabune ya Omo. Noneho amena ariko. Amena. Tugiye kwakira pastor from Zimbabwe. Haleluya. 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 Ntabwo muri gushimisha Imana nkuko mbishaka. Gusa hari ijambo rimwe rigira riti Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo. Ibyo murabyumva? Gusa ibi biranarwa nyizera neza cyane. Tuba twaramize ijambo ry'Imana riri mu mitwe. Mureke dutwike abadayimoni tubate muri toilette. Singiriya. Ntabwo muyibona? Gusa hari irindi jambo nizera. Ningera mu ijuru abamarayika nzabarya inyunguti maze ndebe ko ari abantu. Bazantwara iki? Ugize ngo ndi umwana w'Imana. Nta kintu bantwara. Si ibyo gusa bavandimwe. Ubwo Yesu yari ari kumwe n'abapampe babiri ku musaraba. Murabyibuka? Umucunguzi wacu. Umucunguzi wacu. Umupampe umwe yabwiye Yesu ati nimba utari umujangweri ikize natwe dukize. Gusa umwe yaramusubije ati ase mwe mupasiteri batuzaniye ubu si umusazi koko? Bavandimwe, Yesu yaramusubije ati kuko ndi na stamina arahirwa turi bubane mu kagigi. Icyo cyumvikanye? Cyumvikanye pasiteri. Ndabasaba yuko mwatura mugatanga imitima yanyu n'amafaranga abonekemo. Icyo cyumvikanye. Amafaranga yanyu niyo akenewe. Dore nge niyo Bibiliya kuko ari Yesu wishi. Murakoze ariko mwakakiriye muvuga ubutumwa wanyu guturuka Kongo nama cyane. Nkuko babwiye njye nitwa Koroteze guturuka Kongo mu Midua. Nkuko nababwiye njye ndi umuhanuzi mu guturuka ari Kongo. Sinakomeza mbisubiramo cyane uretse ko namagara ndi ara mu banuzi aya mu butayu nyine bura butayu nyine mwabonaga nicayemo. Nabonye umukobwa umwe hariya wisadunda aguruka aguruka sister aguruka aguruka. Nabonye umukobwa rwose mwamureba nabonye ari ibintu bya okay niki niki biri mu mutwe ariko niyo nyegera ariko nyegera nyegera nyine tunyinyire nyegera ariko se nyegera ari ibintu bya okay. Niyo mpamvu buri Imana irabakunda kohereza umuhanuzi mwiza nkanjye akaza kubakubita imirongo freestyle akaza kubahereza. Imana irabakunda ariko nabibonye neza Imana igiye kwitaho vuba ku buryo akantu tukanyira oya. Turabibona n'uburyo tuberanye turaberanye cyane. Twagakwiye kwirya selfie tukajya gutya ariko nuko turi mu rusengero turabikora nyuma iteraniro rirangiye. Jye kwicara ariko Imana igiye gukiza rwose sister. Imana igiye gukiza, Imana igiye gukiza. Mwakoze mwakoze. Amena. Amen. Amajina amasadunda adakeka mwakarenga mwatuye ariko amaterano ntago arangiye. Taha muzaze mwongera amaturo. Keka mwakarenga wake wake niki ugadisi niki niki. Dukomborane dukomborane. Pastor mana ariko se pastor wababona mana asemana no n'abashyitsi koko mana ndetse nk'iyo mwifashe mukabona mugatwara ibintu byose mubamona ngende butwara iki ni nabi yamwenjewe ni nayibonye ko madage nkaya ngari rwose izo drip mba nashoye reba drip mba nashoye nungutse nabamo bya dage.